Nawe ujye kwitegura mu Basi rugo. Mbabarira tubigabanye, Ibyo bintu ugenda mbabarira ubyigaho, utekereza tubigabanye. umuntu mwaryamanye akagutera inda, ariko pana. Si wowe, si Inde? wowe. Jyewe? Emi. Amafoto ari hehe? Si amafoto Ngaho uko nyereka ubizi. amafoto ngiye ngutera inda. Ese twarayafashe? Ahubwo Twarayafashe uri uko mu ubizi. buzima ku ishuri wanyweye iki? Wanyweye inzoga? Reka nkubwire rero wa mukobwa we, kumpamagara njyewe uza kunyicira umwanya ahangaha umbwira ubwo busa ngo inda, wapipe njye sinera inda. Nyine wowe urabizi. Mu rugo ni njye mwana njyenyine bagira. Ubu ngubu urabona ndi bujye hehe koko? Oya, Ndi bujye kuza rero hehe? ukanyibebezaho, ibyo ngibyo ntabwo bikora kuri njyewe. Ni Ariko ukuri, reka nkubwire. Twarakundanaga. Gukundana no guterana amada ni ibintu bidahuye, kandi ndumva bitanavugitse kimwe, ibyo ubimenye. Ndetse Sibyo? biriya bintu twakoraga wumvaga turi gukina, wumvaga turi gukina. Ibihe byabaye byarabaye, ariko ibyo by'indabyo sinzi. Umva, reka Ntabwo nkubwire. wabinkora, ni Genda ukuri. uryame, utekereze neza, ukoreshe ubwonko cyane, wibuke umuntu waguteye inda, ariko ureke kuza gukina nanjye. Narakwizeye, ngiye Waranyizeye. mfata umwanya wanjye nzi iwanyu. Baravuga ngo wizera umwana w'umuntu avumwe. Rero niba warakoze iryo kosa Ariko ryo kunyizera, twarakundana, ubimenye ko njye natera inda, ndumva. Chérie, mbabarira, ni ukuri kw'Imana, Uza naho kujya Ndakurasa. nabona pe, naho kujya nabona. Reka nkubwire wa mukobwa we, reka nkubwire, iyo mikino uri kunzanaho ngewe ngo chérie, iki, twarakundanye, ariko ibyo by'indabyo ntago sha. Ndetse Mu bintu basi natekereje, ibyo wabonaga ngibyo byo ntabirimo. Uri no kurira se? Ntabwo wabibona. Urakomeje uranaseriye. Ego ko reka Mbese nkubwire. wabonaga biriya bintu Reka turi nkubwire, gukora taha ujye kwitegura, ejo ni ishuri. We ureke iyo mikino yo kuza ukina nanjye. Mu rugo banyica pe, mu rugo banyica. Ndekura, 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 Ntabwo wabikora pe, ureke kuzana mbabarira, imikino chérie, hano. nagukunda. Wica umwanya w'abantu. Urahamamagaye ngira ngo ni ibintu byiza uje kumbwira bizima byubaka, none uje kumbwira ubwo busa, we nasoni. Ntabwo ari ubusa. Si Mbese kuba ntwite ni ikibazo? Si umwana wanjye nawe? Njyewe nawe shawapeka sinera inda. Ntabwo wabikora, ni ukuri. Sinera inda. Umva, icara aha ngaho ubitekerezeho, ndeke mfite akazi Chérie, kenshi, urabizi, mfite akazi urabizi, kenshi. ndagukunda. Kandi reka nkubwire n'ikintu mwihanije na nimero yanjye, nushaka uyisibe, ibyo Mana bya yanjye chérie we, ubyi ntabwo nabikora. Sigara ahurira, sigara Ntabwo ibintu ahurira. wabinkora we, mbabarira. Dukura wa mukobwa we, uri muzima? Mbabarira we. Wa mukobwa, nyamara ufite ikibazo, ufite ikibazo. Yego ko. Chérie, ni ukuri ndatwite. Nakubwiye ngo ninongere kumva iryo jambo chérie, ahubwo na nimero yawe dore ka kugira ngo nkwereke ko ngenda iseri. Oya, Ngiye Mana kuva aha ngaha we, nyiborotse, wambabariye. maze nutekereza neza umuntu waguteye inda, wenda uzanshake Wari cyangwa ubizi niduhurira ko ndi mu nzira. umunyeshuri se? Sawa. Kubera iki Sawa. wankora ibi bintu? Sawa, ndekura. Mbabarira, Wowe ni ukuri. wa mukobwa, reka nigendere, ngureke wowe usigare Chérie, mu ntabwo rugo. wabinkora, ni ukuri kw'Imana. Kandi wa mukobwa, reka nkubwire, ndekura. Chérie. Nta soni, wowe uraza kunyiniraho nabi soni. Reka nkubwire, reka nkubwire. Urabizi ndagukunda, Uce ni ukuri n'akenge kw'Imana. ushaka Ntabwo bubeshyera wabikora, ni ukuri ushaka bube kw'Imana. Ndekura, ndekura wa Urabizi mukobwa. ndagukunda, ni ukuri Ariko kw'Imana, ntabwo wabikora. Ko ntagira ngo uri joke, kumbe uri sérieux ukaba. Ndekura nigendere, njye ntabwo ndemera inda rega. Mbabarira, Natate. ni ukuri kw'Imana. Ubu se najya hehe ko? Wajya he? Ujye kwa Ubu nyoko. najya- Nta babyeyi ugira se? Umva, reka nkubwire, so nakwanga na Ubona ko mperuka barayitwaye, wayibonye? Umva, iyo urenze uba urenze, bro. Byagenze bite? Ese ntabwo uzi ko master ari umuntu wanjye, chérie? Aba yanamukarangiye, nawe wamenye ibya ubu ubibona se akantu aba yambaye nyine? Sha, nawe uba wabyambariye. Erega man, ndi mwiza. Turabibona, turabibona kiriya kizamini mwe mwakibonaga gute? Man, kiriya kizamini. Ibigo batabatashye kigomba nagihaza. Hari umuntu wankoreye. Cyaza reka. Yankoreye, banamukorera utatubwiye. Barabizi. Cyane si ubwo ni ngombwa kwibwira mu rugo? Cyangwa yanaguteye inda, man. Reba, ariko reba du, reba akorera ukuntu uba umeze. Sindamuyikuye. Nta kuntu uba umeze, man. Tugenda wose ukora ishati wambaye. Ariko man, iyo urenze uba Umwana urenze. bakeye. Ariko reba, banza undebe, banza undebe, banza undebe, ndeba nawe wirebe. Uba wabakarangiye. Ariko banza urebe, mpindukire urebe, reba nawe. Turabibona, turabibona. Iyo urenze uba urenze. Ese mbwira ko utambaye stories uri mu basiketeri, man? Wamuhashye, man, ukunda gukunda iki se? Ese gutendeka ntibibaho? Ntendeka ibiki? Ubwo uraje. Ndamukunda, chérie. Uzi ikintu gisekeje se? Ushobora kuba umukunda atagukunda. Vuba tugende, wihagarare. Unyikoreshwaho gutya. Ariko nawe sha, wadusebeje ukuntu uba umeze. Asa umupira Reba iki wawe cyapa. Mase ndi mu ishuri, ntabwo mba nambaye inifomu. Ariko uratwika. Oya, ntabwo Basi igihe Oya, man. oya, nawe jya nawe uzadodesha ishati. Kamana. Ndabirangiye, namwe mujye mudodesha ishati. Wowe iyo shati wambaye nawe ukwireshya, urabona. Ubibona, uri kubibona. Tuve kuri uyu mujabirizi. Ni amazi, ni amazi. Ibyo mubiveho n'ubundi. Umva, rata nyibwirira chéri, mubureke. Mbwira iki se wowe? Umbwira ibya Manuel, ariko mperuka ukarenga rya joro. Ego wese kutatubwiye. Waranabomoye warunu. Akunda umubomorano. Ngo nguki? Yego, nimba umuntu umukunda mba ngomba kumuha agatsyo. Akitsyokera. Agatsyo ka nyine. Niwe wanjye. Ariko uriya muhungu uramukunda shaho. Uretse no kumukunda nawe namusariye. Ehe. Uzi ikintu gitangaje? Ushobora gusanga atagukunda. Hari ikibazo se? Ubwo urumva nta kibazo kirimo. Mbese si uko mukunda? Ukajya uhora usara gusa atagukunda. Yego wese, ubundi uri wize neza ko agukunda. Mbese ubundi niwe wa mbere mwamuhuye, wumva kuryamana nawe ari ikintu kirenze man, ku buryo wabyizera? Uzi kuryamana n'umuntu ukunda se? Asanze afite n'amatuza. Arayafite. Ameze Afite n'umugongo muzima. Udutura tungahe? Ntabwo ari ngombwa ko tubamenyesha. Ngaho twiba amakuru nyine, nta kibazo. Ahubwo mumbwire, man, niyo mubibona mute? Reka mubwire nakubeshya, kamwereke wo gukomeza gusara uzi ko agukunda atagukunda, sibyo? Reka tumupange, ukine agakino nawe, umubeshye ko utwite, urebe ibyakunda. Ko mama, ako kantu niko. Ahubwo ako kantu byaba ari byo. Man, gukomeza usarira umuntu atagukunda, man, ntabwo biba bigaragara neza. Nyine wowe mbwira, ndakora iki? Wowe Urabikora? Urumva si dutashye, uzamuhamagara, ugende umusure nk'ibisanzwe, noneho uhita umubwira ati: "Chéri, nari ngukumbuye," ibiki n'ibiki nyine. Nawe udutoma uratuzi, ndakeka uratuzi. Urumva byabura ku muntu. Nurangiza uhita umubwira ati: "Chéri rero, bitewe n'urukundo ngukunda, mva waba uzi ko wateye igitego kikaba cyarinjiye?" Umubwira ati: "Ndatwite." Ubu ureba nyine. Ndeba ukabyitwaramo, man, ndahita amenya nimba. Nabyemera, ukabona nta kibazo afite, shaza aragukunda pe, sinkubeshye. Ako gakino niko. Ya, nubona yisojije, yigize uwa danger bana, uzahita ukatira imbeba, man, ntabwo ari we musore wa mbere waba uri Ako hanze. kantu ahubwo abikoze ryari? Umva se nkubwire, ahubwo chéri, waretse tukamuhamagara, ukareba ko aza kukureba, man, ugahita nawe Eh, aka kanya none. Aka kanya se wowe? Nibyo, bitwaye iki? Okay, man. Ahubwo mutize phone. Neza, phone muhamagare. Ariko nshaka kureba uwo muhungu wagusajije. Bogari chéri. Waranze Umuntu utuma nuramusana. udasinzira no. Abanyeshuri ntabwo ni nyine. Ariko umva n'urwo ruzina. Umva aka kazina ahubwo. Manuel we. Ariko uri kuryumva. Abahungu bose banze ku ishuri. Ngo ni M kandi. Ngo ni M we. Wajya banerinda nkawe. Ako se ubundi ndababwiye ko ntwite? Njyewe Byakira mfite imbeho. ni Ndakonje, ndakonje, mfite imbeho. Uhora ukonje nyine, uhora ukonje. Yarangiza aratwise. Mfite uwushyushya, we nawe urakonje. Umva, mutiza telefone, ibyo mubiveho. Umva rero nkubwire, sibyo? Reka tumuhamagare, sibyo? Noneho naza, twe turahita nyine twibeta ku ruhande, sibyo? Noneho nuyimubwira, ukamubwira ko utwite, ukabona abifashe neza, arabagukunda. Nubona yisajije, yigize uwa danger, mana, araba atagukunda abe na gato pe. Mwana wa mama, uhita ucomoka, ntuzane bya bintu byawe ngo ndamukunda ukunda se. Gakenera kucyumva. Hakuzi ko we. Yego, yego Roza we. Gusa nyine Yego, banza Roza we. ugerageze umurebe. Yego Shema na Roza. Hasi umuntu nkawe ukunda emi. Namba nayo ibyo bitose. Mva mutiza ahamagara. Ahubwo naramusariye. Mutize phone ariko. Ariko ibi cyambwira uwo muhungu ubundi asate ku Man, buryo ibyo bigeze. bireke, ibyo bireke. Ngewe mugiye gukomeza phone muhamagara, naza nkamuha ukuri, nimba se ari kubyumva, murahita mumfasha kumurabura. Ariko nawe wigire sérieux nk'umuntu utwite. Mfite n'agasese. Nshaka akabogisi. Arabacira. Gasenyi, nshaka akabogisi akadafuze. Cyangwa undi niwe waye. Ntunengwe, ubikore Ntabwo neza. nabibakora. Ngo y'amayinite tumuhamagare. Mutiza aho uri butiye. Umva. Urebe umuntu yapfiriye. Ko mfite amatsiko, mana we. Wahoza mu kanwa. Abanyeshuri se bwo nibwo Man. amafaranga bufite? Amafaranga nose yabagutamo. Agutamo se basi bya danger bimwe Cyangwa birenze? birangira mu buriri gusa? Ubuhe buriri? Ese Afite aho birangirira. Afite aho birangirira, ariko ujya ubona ukuntu master mfata. Yego, wakora Inzara uri aba y'ibyo. Njye nifitiye umuntu ufite akazi. Hanyuma master hamba imbwa. Birenze no guhamba imbwa. Ariko se ibyo mubivamo? Umva, kanguha amayinite, uretse kabanze nyagure. Akora iminsi Ya so haje kugushingaho akujya. Mbere phone barayitwaye, mutiza ahamagare ntari. Birakureba se? Oya, ntabwo Nese ndamutiza. uzi aho ibibazo byanjye biri? Y'umukozi. Aha do. Wazamansuye nkanjye se, chéri? Undi se we Nubwo ubanza ukareba. Difference between, look. Ntabwo ubanza ukareba. Ako hindukira ture. Yesu we. Mbaka tubireke. Dore barizo. Ese uriya turyamye uba uri kuri gome wowe. Sanda ryama nyine. Urara kuri gome ukahirirwa. Anayicara cyane rwose. Ayiryamaho. Kamereza amayinite tureke gukina. Ubwo ni ugushishikara ushaka kumuvugisha gusa. Yego. Mwagiye mugira gahunda ibyo dupanze. Akira ngo hamagara nyamuhungu wawe. Turebe. Ngo hamagara iryo shyano ryawe ry'umuhungu ariko. Mbere yo kuvuga uko nguko wajya ubanza ukareba na karitsiye atuye. Ushatse kuvuga ko atuye hano rero. Ubusanga niho ataha we. Inyuma hari andi mazu. Uretse muhamagare. Nyine uretse muhamagare urebe aho aturuka. Ngo hamagara turahaturuka turebe ko aturuka muri ibi bipangu. Ndebe ko asohoka kimwe mo hano muri kimwe. Kandi ari kiriya. Ikihe? Uraje kibone. Baceceka basi udasakuza. Udasakuza kumva ko wari uri na hano. Uyu nawe wallahi mu bantu baninza shamani yanjye si ukambwiye ngo duhurire hano wari hehe koko? Ndebe yampamagaye saa 10 none ndi kubona n'igice zigeze koko. Kamutegereze ariko iminota ari kuninza cyane pe karongere muhamagare numve. Kompoze nabanguke pe. Agateka musani yo koko. Mana urambabaza kabisa, urambabaza cyane. Nakuri sisi we waje nansuhuza mu ntoki kuko ntago nshaka ko wapi reka wowe umpagarika hano isaha yose. Ariko hano hantu ni kure nese ubu ngubu ari wowe uri nkanjye. Sisi we wabipanze ko duhurire. Nje niruka nako naje. Ese ko n'undi wambaye fomu zi utasanga uvuye ku ishuri se uriya wamagaye uri ku ishuri nzi ngo niwe uri no mu rugo ku ishuri niyo mpamvu nanjye kukureba ku niyo mpamvu uzanye izo fomu. Ngaho igihe ni gitoya ngaho mbwira rero tugire vuba vuba nkeneye kujya mu kazi urabizi nawe sibyo? Mbwira ikintu ngo kugukumbura ndagukumbura ariko urabizi amasaha ni kugiye kabisa. Amasaha se basi umuntu ukunda basi nako ari agakundo gake. Subizi ko ngukunda cyane n'umutima wanjye urabizi kandi urabizi iyo nakugeneye umwanya uhagije pe sibyo cyane. Rero wamamagaye mu masaha y'akazi. Nuko nanze kukwicira nyine umwanya ni iminota mike tutarengaho mbwira sibyo? Nashaka kukubona. Byonyine gusa ukaba ari cyo wamamagariye aha ngaha. Sha wallahi ntabwo ibyo nibyo bishoboka. Ntabwo waba umbabaje ku rwego rwo hejuru cyane. Ukaba wamamagaye ushaka kumbona gusa byonyine. Okay, wambonye ngaho reka ngende sibyo se? Oya nshaka kuba ndetse mu rugo. Turi kumwe se wambabariye kuko ubizi ko ngukunda sibyo? Waretse tugazapanga umunsi duhuza neza. Ariko ndaguhamagaye. Okay. Uraje. Ariko tube turi kumwe. Byonyine gusa. Kuba kuba duhagaze hano byonyine gusa aho twaba turi kwica umwanya kandi ukomeye cyane. Okay, kubita ubangura umbwire vuba vuba nje mu kazi amasaha urabona yanagiye cyane pe sibyo? Nta nubwo wakito ntabwo wagenda gake. Mureke uze kubimbwira kuri phone nabyo? Oya. None mbwira vuba vuba rero. Ariko tuganire kuri ijya munsi. Icyo kibi cyo gukundana n'abanyeshuri rero ngamba. None se reka nkubaze nk'ubu ngubu urashaka ko duhagarara ukeneye gutaha ukajya kwiyitaho sibyo? Ngaho mbwira vuba vuba. Ntabwo tuganira kuri wa munsi nyine nkajya nashaka kureba. Wa munsi waje kundeba hari ibirenze byabaye cyangwa hari ikintu wibagiwe mu rugo se wenda n'ibiki? Ikintu nibagiwe ko nyine nawe ibyabaye byose urabizi kandi twese twarishimye. Okay, kwishima twarishimye sindi kumva nta kindi hari ikindi se? Nyine biriya byishimo hari icyo byabyaye. Watushatse kuvuga iki? Ndabizi ibyo twakoze urambwiye ngo hari icyo byagize? Icyo byabyaye nyine. Habyaye iki? Ese iyo abantu nyine bakoze sex ikivamo ni iki? Kandi urabizi ntitwikingiye. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Se ntacyo wumva mani, nawe uri umuntu Kimeze gite nyine? Njye nyumvisha ibintu ntabwo sinzi ngo ntacyo numva. Ibihe se utari kumbwira ndumva? Kandi nawe urabyumva uri umuntu. Ibihe numva mu gihe utari kumbwira ibyo numva simbizi, sibyo? Nsobanurira, uri umuntu mukuru kandi amasaha ari no kugenda pe, mbabarira, sibyo? Nyine Wowe mba vuga nkubwira, ikintu mba ushaka nkubwira. kuvuga. Okay, mbwira nta kibazo. Ikintu twakoze nyine. Natsinze igitego tuba turi muri stade. Wakubwiye mbwira wana uri kuninza kandi Washyira kandi umwanya wawe uri kuwicira ubusa nanjye unyicira uwanjye. Reka nkubwire, sibyo? Ninigendera kandi no kuri phone biragorana ko nkufata. Mbwira. Twakoze sex nyine waneye. Nagize ngiye ngutera inda. Ha, wowe uribeshya cyane, uribeshya cyane. Ngiye ngutera inda. Ese ibintu twakoze wabonaga nyine turi gukina, wabonaga turi gukina ku buryo nta kintu Nyine uravuze ngo ngiye ngutera inda. Reka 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 reka. Ntabwo naguteye inda, ibyo bintu wibivuga rwose. Ntumbwire ko ahubwo ari nacyo kintu wamamagariye ngo nze duhure ushaka kumbwira ngo naguteye. None wumvaga ari ikihe? Wapi sha mwene muzehe, sinera inda kweli. Niba ahubwo ushaka no kuyinshyiraho nshuti yanjye wahombye pe. Ariko urabizi ko twahuye njye ndi isugi. Ntabwo mbizi ibyo ngibyo wibinyibutsa. Ibyo wibinyibutsa ariko ibyo by'indabyo ntabwo ibyo ntabwo. Ibyo bintu sinanabifana ngo inda. Sha umuryango w'iwacu ninjye nawe numvise babekera ngo nate inda. Wapi pe. Si ubwo uratwitera cyangwa uri kuza kugira ngo ukine nanjye nyine urebe nyine amarangamutima yanjye. Amarangamutima yawe. Cyakora cyo reka nkubwize ukuri nkukurire inzira ku murima, umva ntabwo ngiye nera inda. Ibyo nicyo kintu niyiziho. Utera iki se? Utera amagi se tubimenye? Njye sinera inda ubimenye, niba washatse n'uwibeshyera ugahitamo ngewe. Wapi pe. Reka ahubwo nanigendere ngende nawe ujye kwitegura mu rugo. Ibyo bintu ugenda ubyigaho utekereza umuntu mwaryamanye akagutera inda ariko pana. Si wowe, si wowe. Njyewe amafoto ari hehe? Ngaho nyereka amafoto ngiye ngutera inda. Ese twarayafashe? Twarayafashe uko bizi. Ku ishuri wanyweye iki? Wanyweye inzoga? Reka nkubwire rero wa mukobwa, kumpamagara ngewe uza kunyicira umwanya aha ngaha umbwira ubwo busa ngo inda wapi pe, njye sinera inda. Nyine wowe urabizi. Mu rugo ni njye mwana njyenyine bagira. Ubu ngubu urabona ndi bujye hehe ko? Oya kuza rero ukanyibebezaho ibyo ngibyo ntabwo bikora kuri njyewe. Ni ukuri reka nkubwire. Twarakundana. Gukundana no guterana amada ni ibintu bidahuye kandi ndumva bitanavugitse kimwe, ibyo ubimenye sibyo? Biriya bintu twakoraga wumvaga turi gukina, wumvaga turi gukina. Ibihe byabaye byarabaye ariko ibyo by'indabyo sinzi. Pe unumva reka nkubwire. Genda uryame utekereze neza ukoresha ubwonko cyane wibuke umuntu waguteye inda ariko ureke kuza gukina nanjye. Narakwizeye ngiye mfata umwanya wanjye nzi iwawe. Baravuga ngo wizera umwana w'umuntu avumwe, rero niba warakoze iryo kosa ryo kunyizera ubimenye ko njye natera inda ndumva. Sheri mbabarira ni ukuri kw'Imana naho kujya nabona pe, naho kujya nabona. Reka nkubwire wa mukobwa we, reka nkubwire iyo mikino uri kunzanaho ngewe ngo sheri ngeki twarakundanye ariko ibyo by'indabyo ntago mu bintu natatekereje ibyo ngibyo byo ntabirimo. Uri no kurira se? Urakomeje uranaseriye. Reka nkubwire taha ujye kwitegura ejo ni ishuri we, ureke iyo mikino yo kuza ukina nanjye. Mu rugo banyica pe, mu rugo banyica. Ndekura ureke kuzana imikino hano. Wica umwanya w'abantu urahamamagaye ngira ngo ni ibintu byiza uje kumbwira bizima byubaka, none uje kumbwira ubwo busa we naso. Ntabwo ari ubusa. Mbese kuba ntwite ni ikibazo, si umwana wanjye nawe. Njyewe nawe. Sinera inda umva icara aha ngaho ubitekerezeho ndeke mfite akazi kenshi kandi reka nkubwire n'ikintu mwihanije na nimero yanjye nushaka uyisibe ibyo bya sheri ubyi sigara hurira ntabwo ibintu wabinkora we babarira dukura wa mukobwa wese uri muzima babarira we wa mukobwa nyamara ufite ikibazo Yego ko sheri nukuri ndatwite. Nakubwiye ngo ninongere kumva iryo jambo sheri ahubwo na nimero yawe doreka kugira ngo nkwereke ko ngende iseri. Ngiye kuvanga nyiborotse maze nutekereza neza umuntu waguteye inda wenda uzanshake cyangwa niduhurira mu nzira. Sawa ndekura wowe wa mukobwa reka nigendere ngureke wowe usigare mu rugo. Kandi wa mukobwa reka nkubwire ndekura. Nta soni wowe uraza kunyinyuraho nabi soni. Reka nkubwire uce n'akenge ushaka bubeshyera ushaka bube ndekura mukobwa. Ariko ntagira ngo uri joke kumbe uri seriye ukaba ndekura nigendere njye ntago ndemera indarega nataka. Ni ukuri kw'Imana ubuse najya hehe ko wajya hehe ujye kwa nyoko nta babyeyi ugira se. Umva reka nkubwire so nakwanga na nyoka akakwanga wigira indero ujye gusara. Wewe umwana umugize iki bundi wowe? Wa mukobwa uraza ukankubita urushyi nta n'isoni. Ibiki se? Inshinzi nkamwe mwahuye. Inshinzi na bene wanyu. Muri inshuti n'uyu nguyu. Inshinzi kurenze urize umwana bigeze aha ngaha. Akamubwira. Ntabwo ukubita urushyi nanjye. Ukubita nde? Reka nkubwire uko mwahawe uburenganzira mukaza gukora. Reba umuntu nkawe yankubise. Reba. Yesu we. Banza wirebe ariko. Ni na seriye ariko. Reka nkubwire mukobwa. Uwe. Mwamubajije se cyerekana n'igendere mureka gukina nanjye. Ntagurenga. Mushobora gukoza hagati mu ntozi mukareba ko muzi. Ese ko mbona mwibambaje we murashaka iki? Reka mbabwire. Imikino muza mumubaze mwumvishe abantu. Cyaza bro. Uragaragaye. Ngo murakundana. Oya rutumfashe. Umva ngo waramusariye ngibiki. Twakundana dore nyamuhungu wawe wakunze. Cyaza abantu wakunze imbwa pe. Kutazi undatira. Oya ngo twarakundanaga kuba mbese ngo ubu ufite za mashe. Yesu. Uramubonye nizere kumubonye. Uraziranye? Tutaziranye. Urukundo. Muraza amajoro. Oya tubwire. Urwo rukundo warufitiye. Banza unsobanurire ibintu muri gukina hano. Iyi ndatwite nye. Nese. Ese iwanyu batwite ni kuriya mubagenza? Ni kuno mubagenza? Iki gikina nawe. Kurota. Umva kanguka neza bro. Kanguka. Kanguka neza urebe. Akureba uno mwana. Reba uno mwana wari uri kwicira ubuzima. Reba. Si. Ayi imikino murimo rwose. Imikino se imikino cy'uko kugaragaza amasheri twifashe. Uza kubanza nyine ukina nanjye birangiye rwose. Ntabwo utanyumvira Joan. Kunaripishije dore abasheri dufite. Cyaza waragendesheje. Aka kari agakino sheri, aka kari agakino. Sinkubonye se? Nta kintu ndi kubyumva. Ibiki utari kumva, ibiki utari kumva. Sidukundana, sidukundana, sidukundana. Dore bogari, bogari. Sidukundana nyine. Ibiki bibarira ibindi. Ndagira akubabarire. Kubera ne parufe niyo mpamvu ngiye kumubabarira. Kubera umaze kuntera imitoma aha ngaha. Urumva nyine ngiye ngo nagutera inda nyamuhungu, ngo nagutera inda. Wenda ninda nibihari ndanayemeza. Cyazi. Urumva wayemera. Iki gisabira ikindi mbabazi. Reba ibyo wamukoreye ngo bakubabarire. Urumva noneho wayemera. Yaje kureba se gutya se. Ese namusunitse mbishaka ko. Wamukinishaga agahinde. Dore sheri we, dore sheri. Wamubonye ariko. Umva. Abasheri muri iyi minsi. Muve kuri iyi mbwa twitahira. Cyaza uri imbwa, uri imbwa. Ahubwo menya uyu nguyu ari n'umurizo umva twigendere. Nose uragiye. Guma wambabariye ko. Mite nkuhamagara. Nkuhamagara n'imbwa. Akakwanga wigira indero ujye gusara. Ndekura ariko. Wewe umwana umugize iki bundi wowe? Ubundi uri umusazi jo. Ibintu biri seriye. Ntabwo narushina.